narwaye amaso ahubwo nakiga nakiryo kandi nakiryo nakiryo mana kicije se naguba ubibona mana se nahita mu muntu dukundana byanyabyo nivyo byo kuryamana nyine nawe urabyumva nawe byabura abantu bose bari mu gihugu cy'u Rwanda n'abatuye mu hanze y'igihugu batumva ikinyarwanda ndagira nti yulina pleka chere dalira ala kadele chere la bala pleka da mbabarira nenda nzika maranje ari mazima no kuri ku Imana wenda giye gukwerekana wanjana muri Duve Limited batugene muri Duve Limited mbabarira pe Amaranje meza kujina sigi nzu yanje kai cyakagerageje kugiza ajya ryandura nta mena hamaze imyandika itifaho amaranje arahari Yes, dear gentlemen, abantu mwese mukurikiranye sinzi uko mbaye TV show. Mbere na mbere tubanza kwamamaza cyangwa se abafatanya bikorwa bacu. Hari Duve Limited amarangi meza yizewe hano mu Rwanda. Nizere ko mwese mamaze kuyimenya icicaro gerereye I Nyamata. Hagakurikiraho Nyamata Phone Shop kwa ruva mwabo Ephraim, hakongera gakurikiraho Amena Salon. Amena Salon amara kongera yakurikiraho abona abafatanya bikorwa bacu nka sinzi uko mbaye TV show. Twaza ya kuri one and one mukuru wabo nawe rwose afite saro yogosha neza cyane ari bicyangwa ndiho niwe wakineye nawe ndamusuhuza kongera tukavuga ati mbere na mbere iyi telefone tuyikoresha kuko yavuye muri Amina Shop Amina Shop kabisa hano inyamata nayo mu Bugesera abona abafatanya bikorwa tuba dukorana igihe cyose tukongera tukajya cyo bita number 1 technician Habimana bisa ibintu bigendamo neza cyane gatanu kuri gatanu aha uyu munsi rero turi kumwe n'abatumirwa bajya batandukanye natangira musuhuza mwifuriza umunsi mwiza hari nundi mukobwa dutumije kabisa nawe ubakakanya yahasesekaye nawe tubabereke bose ikiganiro kijya mbere kugira ngo mumenye umuzi n'umuzingo kubijyanye na sinzi uko mbaye TV show n'abakinnyi bayo ese ubuzima tubayemo n'ubuhe ese iterambere turi kugeraho ni irihe ese ibintu muri kudufasha ni ibihe kora subscribe ukoreshe ya ukore na comment ubundi ubashe kuduhiki ubufasha bwawe n'inkunga yawe irakenewe imana kandi irabakunda reka twakire abatumirwa bacu neza cyane ibumoso bwanje iburyo bwanje ndabona hicaye umusore akaba hicaye n'umukobwa reka tubahereze ijambo duhere kuri sinzi uko mbaye sinzi uko mbaye najya nkubaze ujya gutekereza kubyita sinzi uko mbaye izina rikaza muri filime yacu wabitekereje ute unatubwire amazina yawe benshi bibaza sinzi uko mbaye sinzi nyine ni ikibazo Yesu we nago ubizi imana ni ukuvuga ngo harimo ukuntu ushobora kuba ufite sheri wawe urumva sheri wawe akagakora akantu ko kugutungura akakuzanira nk'impano yarangiza agahita kubaza ngo nese sheri urumva umeze ute usha ndumva ntazi uko mbaye yes ugita wumva utazi uko mbaye nyine nese nago byumva aha uyu mutumirwa rero ni mushyashya simuzi wenda washobora kuba akina sinema ashobora kuba ari umutumirwa wazanye aduha ubuhamya runaka twagira ngo tubyihutishe kugira ngo tumenye ni umutumirwa ni umuntu ugiye gukina muri sinema zacu bimeze gute uyu mukobwa ndamuha mikoro mu kanya abibwire fresh urumva ako uyu mutumirwa n'isi nimvuga isi ite wumva nyine tubyiki gihe n'isi kabisa arakubiye bya danje babandi birirwa bavuga ngabana ngibiki yamana ngereka mubaye basa abibwire fresh reka mu mete uvugane amazina yawe witwa ngo iki ni karibu kuri sinzi uko mbaye TV show
abantu bari kugukurikirana kuri kamera. Yanjye nitwa Jenny mu rugo n'ikimisagara. So nagize amatsiko menshi yo kuba nakwicarana sinzi ko mbaye ariko uyu munsi byaciye moto. Urwaye amaso nturara hari igihe abantu bashobora kuvuga ngo twereke neza wakuye muturi ne turongere dusubizemo ntakibazo. Ntabwo urwaye amaso ahubwo nakiga. Nakiryo man kiki gese ntabwo ubibona man. Ngayongera yambariye nimba akiryo kakiriho. Asasa nagira ngo baze wenda ugiye gukina muri sinzi ko mbaye ugiye kuba umukinnyi wacu ugiye kuba umuntu ugiye no kuduha ikiganiro bimeze gute insanganyamatsiko ubundi utubwire sinzi ko mbaye cyatumye gutumira kugira ngo nange ubwanjye abantu badukurikiye kuri televiziyo ya sinzi ko mbaye bamenye tura umuntu wicara ni muntu ki bimeze gute. Yawe murakoze. Nashatse gukina na sinzi ko mbaye turahura kuko narabyifuzaga cyane nakukundaga gukurikirana udukomedi twiwe. So tuza guhura nyine arabinyumvisha nanjye ndabikunda cyane kandi nashaka gutwika Pablo nashaka gutwika kandi warakoze cyane amana jara. None se bundi tutagiye kuri byinshi ugi ufite imyaka ingahe nimba atari ibanga? Abantu benshi bakunda kunyitiranya bati uriya ni umwana ni muto ariko nawe ndi umwana. Nanone sinshaje mfite imyaka 21 yanjye yanzayuza ku 9 z'ukwa 12. Wigeze ugira sheri cyangwa wenda urimo uramupanga mu iyi minsi? Ako kantu nako kaba ari sawa. Hari igihe umuntu ahita ushobora kukubona kuri sinema agahita avuga ati wasanga ari umugore wa sinzi ko mbaye cyangwa wamufupa cyangwa undi muntu dukinana bara bose tubwire weho wenda umara amatsiko. Mama tsi kufite sheri? Ya sheri. Cyangwa warahinduye? Ya sheri ndamufite tu. Uramufite mwaratandukanye murakundana? Oya ndamufite kwa mufite nawe twatandukanye arahari. Ubwo ntabwo wamutangaza. Twonutonu ko mu gikari. Hari abantu rero babazi ko umuntu ukundana n'umukobwa by'umwihariko aba hajemo ikintu cyo no rugero cyo navuga ko nko gusabana imibonano mpuzabitsina gukorana imibonano mpuzabitsina umusheri wawe mwice kimwe kigeraho ntabwo byabura abantu bakunda nabo cyangwa urumva rero amatsiko aracyanyica hari ukuntu wenda ushobora kuba warabihisemo. Ese weho nko mu buzima umaze gukundana n'abasore bangahe? Nagari benshi si bakeya ubwo turi kumwe ubu ni mu wa gatatu ariko uwa mbere sinavuga ko ni mu wa gatatu ku myaka 21 umaze gukundana n'abantu uze n'abasore batatu? Yes. Ko atangiye gukundana ufite imyaka ingahe mwa? Ya urabizi ko iyo abantu biga waranize imana ishimwe ubu warashoje? Ya narasubitse ntabwo ndasoje. Aha najyana nkubaza ikintu kimwe abo watangiye gukundana ufite imyaka ingahe? Urukundo rwa nyarwo? Ese uraza kudusobanurira urukundo rwa nyarwo, urukundo rwa pirate, urukundo rwo kuryamana no kutaryamana? Urumva niyo nsanganyamatsiko, urukundo rwo kuryamana no kutaryamana no kwaka ruswa ishingiye ku gitsina, ruswa ishingiye ku gitsina. Mbese utuze kudusobanurira urukundo rwa nyarwo n'urukundo rw'iki rwo kubeshya? Banza usomeho ndabona unywa n'akaji. Murakoze cyane. Aha, mperereza mikoro sinzi ko mbaye mbanze mubaze ikintu kimwe. Sinzi ko mba weho umaze gukura ufite umugore uri umusore uri iki? Shamani bro urumva tubwize ukuri. Njye ndi umubyeyi bro, njye ndi umupapa urumva. Ari ikintu kimbabaza ntabwo ukizi. Njya mbwira abajama ntabwo bamureba kino cyane mani. Njye birambaza abajama mutarashaka mani. Iki cyane ntabwo bamukibona se ngo mukishyire mu makuru ikirishye. Ujya gushaka wakundanye n'abakobwa bangahe? Mani ibyo ngibyo rero. Oya ibyo ngibyo se urumva itangazamakuru nicyo rivuga. Ugomba kubaza umuntu akava imuzi n'ibuzingo. Apana kujya abantu bajya bakubona ngo wakundanye n'abakobwa babiri ngahita ashaka uwa gatatu, ngo wakundanye n'abakobwa icumi ahita ashaka uwa gatandatu. Ni icyo kintu twabazaga kujya abantu bashira amatsiko sibyo? Mani banza unyumve. Nese ushaka ko nkubeshya basi ngiye kugira ngo nishushanye imbere ya kameramani ngo ni ugutwika nka babandi ugibona? Ntabwo njye nabikora bro.
Nu, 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 Ushaka biragora mana ese mani gushaka ka rugushora Urugero tujye turebera kuba tubanjirije muri sinema Mani muri Bibiliya haranditse ngo ranu handitse ngo shaka ubone wakintu Eh ngo shaka kubone eh ngiki Mani gushaka n'ugushobora kandi kwitwa umugabo ntaga rugo ari kugenda uwo murongo ni kangahe Mani murongo wa 3 muri Yesaya 100 mani namvyibuka se Wabisomye tarabimenye Ni ntarabimenye Nagira ngo watubwiye ko witwa muhereze mikoro Yanisko Jenny. Jenny. Yeah. Jenny, ni karibu rero rwose since ko mbaye TV show. Turagiranga abantu ubasasira inzobe. Abakobwa benshi bifuza kuza gukina muri sinzi ko mbaye ariko ikintu nyine waba waratswe cyambere cyatumye wumva ko waza muri sinzi ko mbaye cyakubereye kize kikakora n'ikindi kikakubera kibi. Watubwira nk'ikintu cyasabwe kugira ngo uhore na sinzi ko mbaye. Si utubeshye. Nakubeshye pina na kimwe cyasabwe. Sinzi ko mbaye n'aho hari bro wanje. Ariko nyine nawe yagacisha bavuga ati we cyana we mane wambaye kineki eh oya ntukarya ruswa wenda ashobora kuba twamubaza ikintu cyatumye umwaka namba ni igiki mane umva se wenda nyine reka mbisobanure urumva burangiye sinjya nkunda kwishushanya imbere ya kamera urumva avuze ko namushatse nka mwaka namba naramushatse yego ariko nange nashatse yanshakaga nasanze yanshakaga nasanze yanshakaga muri macyo ubwo twagize gute twarashakanye Uri kubyumva? Mwashakanye mu bijyanye na twarashakanye mana. Mu bijyanye n'iki? Je naramushatse, urumva? Ngo gukinire. Nga nkinire muri sinema nyarwanda. Nabara gushaka. Nsanga ahubwo nangiye yanshakaga kurusha wa kintu. Urumva rero nibyo ngibyo twagira ngo twa turi kubaza Jay. Mubaze nk'ikintu kimwe wenda wadusobanurira. Umuntu wa mbere mwakundanye mwatandukanye kubera iki? Yes, na kugira ngo twamarengeye kinini sinanzi ni kintu twapfuye. Mwarageze se mwara navuga mwarwo mwigeze yigeze gusaba ngo muryamane. Oya ibyo ni byakera uwa mbere twari turokira abana tukiri batoya kandi nawe urabizi akantu ko. Uwa kabiri mukina n'iby'abana. Arimo neza. Oya okay iby'abana ubwo iby'abana makuru mu birimo neza. Uwa kabiri. Uwa kabiri nyine. Mu kugira ngo nyenda nk'umu Nkomo kugira ngo uve ku muhungu uje ku wundi babya byagusabye iki kugira ngo umuveho Hari ukuntu wangu muhungu bitewe n'uburyo ki wenda mukora sex agahitubwe tubona ntaga ari sawa mukundana n'umuhungu wamusaba amafaranga kwisukisha akayakwima mukorana n'umuhungu wamusaba gusohoka akabikwima ugahita uvuga ati ibi bintu ibyo bintu uko ari bitatu ni igiki wambwira n'ibyo ngibyo byatumyishwana n'uwa kabiri kuwari utangiye kumenya ubwenge ako nawe uri mukuri ibintu by'urukundo nawe urabizi oya nyine niyo mpamvu ndi abantu bakundana ngo bajye babura ikintu bapfa nyine ni ngombwa ukimbwire kuko n'ubundi turi ku itangazamakuru Yeah, bura nakunze cyane, bura wa mukinyi twa Janete, ngi kina mu manga. Arivuga ngo agira amagambo agira ibyo ariko ntaga ndusha amagambo mani bro. Wa sasa twagira ngo tubijemo. Ni gute weho wifashe umuhungu wa mbere ukamwanga ukanga wa kabiri, ukaba uri ku wa gatatu. Uwa kabiri mwapfuye kimwe ibyo bintu mvuze. Kugusohokana se? Ese ntaga ari kuvuga ngo ninge babane. Mani barankatiye ma. Muri macyo ubwo nawe arahugera service ntuzinoze. Ari aho ugera serivisi ntuzinoze sibyo se? Yeah. Okay. Ubwo ngubwo ugiye kumbwira uwa gatatu noneho we ubwo uri mu ngo. Eh, gatatu byo noneho sin. Dan urugero ugiye muri Amena Salon bagukoreye imisatsi. Kugukorera imisatsi hari umuhungu uri bwishyure. Ari bintu abakobwa muri ho ukajya ubona umukobwa buri weekend arimo so arimo araka amafaranga yitsinda. Kalisa yamwima Koroda kabari tayari. Eric yamwima since komba kabari tayari. Mufupa yamwima cameraman kabari tayari. Sasa wowe inyiyo ari tsinda ubamo? Ya matsindanye bamwe ariko singombwa ni nacyo. Ni wayishyurira? Ni wayishyurira? Uyumva umbwiye. Utatubeshye ukora iki? Kituma wishyura matsinda menshi.
Cerce cine, haravana jiconta, atipte macumia, nu mă tari combonie, mă gawimia, camerun cu tunita, nu javari sau. Bonie, mă gawimia, camacumia, nu mă javari sau. Sasa, mă gira. Wenda, cari. Ingeranize, mumon, ingeu, ava prode, ange. Satarum sa, zatari numana. Ego. Acafte, macumia, nicenda, inonga. Macumia, nicenda, e jagara. Ucundumon, mă gufi, mă. Aha, ibang, umunumuremure. Biba bimeze uti hari umuremure hari umugufi burase batandukanye tubwire impamvu ko nzumuremure impamvu umuntu muremure eh kuko nange nawo ndi muremure sindi na mugufi bro ubu insanganyamatsiko yacu ni ukwemera ngo ukunda uyu waryamana n'uyu kuko muzabana ukunda uyu waryamana n'uyu kuko ushaka amafaranga ukunda uyu waryamana n'uyu kuko ushaka gusohoka. Sasa urumva weho ikintu wagira iki watubwira nk'abakobwa bari hanze aha bagendera mu iyo mico y'abantu batatu mvuze y'ibintu bitatu gukundana n'umuntu ukeneye kuryamana nawe gukundana n'umuntu ukeneye kagusohokana gukundana n'umuntu ukeneye kugira iki kubana nawe urumva we nk'ikintu mw'ibyo bitatu ikintu shigikira cyane ari ikihe tugendera mu mafaranga ko amafaranga nayo ya mbere tugendere no mu kino mu rukundo tubwire insanganyamatsiko ubundi tubwire abantu bakurikiye Sense Combat TV show ati chao chao. Je yungundanye n'umuntu nako twagiyamana kubera amafaranga nako twagiyamana kubera ibindi bindi. Iyo mwanga? Nako mwanga na mwakura sex man. Eh. Uro wangu umuntu mwakura sex. Amafaranga se. Amafaranga se. Eh. Mani. Sentence. Biterwa na yabaguhaye. Eh, okay. Wabyumvise? Biterwa n'abagize iki? Ayabaguhaye. Urakoze cyane. Aha, komeza. Ntacyo. Wewe ukomeza twumve. Ngiye ngiyamana n'umuntu kuko mukunze na ndagiyamana n'umuntu kubera maya amafaranga. Ngiyamana n'umuntu kubera na mukunze na mwimvishijemo. Kandi nawe urabizi ibintu bya sexy ngiyamanye n'umuntu mukunda na wa wiyimvishemo mva yabiri okay. Biba biro original. Yeah. Aha. Since komba urumva bimeze ute kugira dusoze ikiganiro. Mana umuntu kurya no kuvanga ibintu avuze. Nange ndahamanya nawe ibyo avuze katabeshye kuryamana n'umuntu wishimiye nawe urabizi ko biba bimeze siko bimeze agataho rero maze kuryamana na bangaye sha je mfite umugore imana kuko kuki muteyoboka iki cyane kuki muteyoboka iki cyane mana mwebwe bahoro kameraman uri umusore kameraman wandi kukura mana uri umusore do agucike sawe byo wigize mbo kagataho rero mana uyu mukobwa muramubona byanze bikunze ngiye ikintu cyatumye muzana hano kuri kamera yansabye kuzamuhuza na Jack ambwira ko amukunda byiteka ryose akunda style yambara namese niyo mpamvu wambara style nk'iziwe ngo Jack ndamwemera fo urumva ukuntu yancubije navuga ati noneho niki niki ngwino uje gutwika noneho urumva nawe akubone Jack akubone nakubona bizarangira muhuye. Je nuko nabikoze kabisa nk'umusaza. Urumva rero mbere na mbere yuko wenda ari umuntu ushaka kuba wumvishe mbwiye sinzi ko mbaye ngo wowe sha ukagirana na gasuzuguro ya
niko twihorera muri joki wakumva mbwiye ngo nawe sha kadogo nibisanzwe muri muri aka kazi dukorana nge nawe hano nago tujya tugira ibintu byo kumva ngo runaka vuze runaka vuze ibi ikindi cyaka gukurikiza tugiye gusohoza tugeze ku musohozo sigaranye iminsi 5 yonyine tuyicunguza uburyo umwete ntabwo wancubije umugabo wakunda nuwe nabagabo bane uwo kugurira uwo mukundana uwo gusohokana nuko cara sibya wacekere biragira cyane gukundana n'umuntu wo gukunda yemeje byose nahitamo umuntu dukundana bya nyabyo nize byo kuryamana nyine nawe urabyumva nawe byabura aho uvanga umuntu nyine umuntu amafaranga atsoka ne no se ugira garantie y'urukundo rungana iki ko numva nimba umaze gutandukana n'abantu batatu ukaba ufite imyaka 21 watangiye ryari utanga expired ryari eh nibyo kintu dushaka kumenya ya nje na muntu njya ngundana nawe ngo tumarane igihe kinini eh wiki yego ra ako kandi shizemo ni sinzi ko mbabyumvise uwo cameraman wacu yihangana aha ubwo ni igihe kingana n'iki aya mezi menshi aba nka mezi abiri yonyine a mezi abiri cyangwa wenda umunsi umwe rubawose Ese ikibazo man uza abantu bashashye umuntu agenda ahura nawe amezi abiri akumvisha amezi abiri sinzi ariko arakunda urukundo rurenza amezi abiri yamumaze iki aramumaze iki urukundo rurenza amezi abiri kugira ngo ruzazamuke aramumaze iki amezi angahe amezi abiri arahagije akabona undi cyane rwose eh turakomeza ranka sinzi ko mbaye TV show tubabwira ati ciao ciao ikiganiro cyagenze neza nizere yuko yaba sinzi ko mbaye yaba Jen tuzamubona muri sinzi ko mbaye TV show numukinyi mushyashya numukinyi giye kubakorera neza cyane nibwo agiye gukina kandi murara kirisura ntagaririvi aha ndagira rero mbabwira ati Astra Vista kubatera nkunga ku bafana bacu umutera nkunga wa mbere nshimira n'ukora n'uwakoze subscribe akanakora share agakora comment ubundi yagira iki akongera akanaditera inkunga mu bijyanye n'iki no kutureba reba video irangire utange comment bigende neza sinzi ko mbaye rero nawe tugira iki tumuhe ijambo abwira abafana ba sinzi ko mbaye TV show Yaman mwakoze cyane kudukurikirana rero abantu bakunda Sinzi ko mbaye TV show kabisa rero ndabasaba inkunga ikomeye cyane yo kureba video ikarangira warangiza ugakora subscribe and share and comment kabisa n'iby'agaciro kuri mwese ibi byose dukora tubikora ku bwanyu mwebwe bafana mudahari na kintu twageraho na n'ikintu twakwishoboza niyo mpamvu tuba turahanga kugira ngo tukomeze tubashimishe yes kabisa ndabashimiye cyane abantu bose bari mu gihugu cy'u Rwanda n'abatuye mu hanze y'igihugu batumva ikinyarwanda ndagira nti yuri na pareka cyane dalira ala kadele cyane la bala pareka na cyane dakane dalira tola pareka na cyane dakane malaka tola cyo chamalete yule malaka dani Kenya and South Africa and Zambia Jessica nawe gira ikintu wabwira abakunzi ba Sinzi ko mbaye TV show n'ukuntu bagiye kukubona kuri kamera n'ukuntu bagiye kukubona mu mikinire yawe n'amatsiko ya murakoze cyane ndabanza gushimira Sinzi ko mbaye turawanzanya ngaha show nshuti zanjye bavandimwe mwese mwakundaga Sinzi ko mbaye noneho muyikunde cyane kuko ngiye kuza kubatamo tugiye kuza kwikorera utuntu twanjye ya murakoze cyane namwe mwanyakiriye imana ibaho umugisha turi kumwe kandi dukomezanye show